mu Bugesera ku munsi w'ejo abantu ntibapfiriye rimwe batatu nyuma yuko basangiye inzoga ngo bavanzemo kanyanga ngo bakabavangiramo na supaguru. Bafashe inzoga isanzwe yego ubwo nk'urwago basukamo kanyanga yego basukamo na supaguru naho ukumva babashyiremo na supaguru n'uwayisitsemo ntiyari kurokoka. Iyo ngiyo icyo ni igisasu. Urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwagize umwere umunyamakuru Ndahiro Papi Valens ku byaha byo gutukana mu ruhame no gutangaza amakuru y'ibihuha yaregwagaho n'ubushinjacyaha. Rutegeka ko kandi Ndayisenga Mateo wari wamureze adahabwa indishyi y'akababaro cyangwa se indishyi yasabaga. Ni icyemezo cyatangajwe n'urukiko uyu wa gatanu tariki 12 Kamena 2026 nyuma y'iminsi uru rubanza rukurikiranwa n'abatari bakeya kuko ni umunyamakuru n'icyamare ku rwego rwo hejuru muri entertainment yo mu Rwanda. Mu mwanzuro warwo urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwanzuye ko ikirego cyatanzwe n'umushinjacyaha kidafite ishingiro, bityo rugira umwere Ndambe Ndori Valens uzwi cyane ku izina nka Ndahiro Papi Valens ku byaha byose yaregwagaho. Urukiko rwemeje ko ikirego cyatanzwe n'ubushinjacyaha nta shingiro gifite. Ruvuga ko kandi Ndambe Ndori Valens uzwi nka Valens Papi Ndahiro adahanwa n'icyaha cyo gutukana mu ruhame. Rwongeye ko Ndambe Ndori Valens adahanwa n'icyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha, ndetse rutegeka ko indishyi Ndayisenga Mateo aregamo uru rubanza atayikwiye. Ibi ngibi byaje gutungurwa n'abantu benshi kuko bari bazi ko uyu munyamakuru Ndahiro Papi Valens ari buze gukatirwa iminsi cyangwa se agatanga indishyi y'akababaro bitewe n'uko yatutse umuntu runaka. Mu iburanisha ryabaye kuri tariki 14 Gicurasi 2026 ubushinjacyaha bwari bwasabiye Ndahiro Papi Valens igifungo cy'imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga asaga miliyoni 1 na miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda mu bushinjacyaha gutangaza amakuru y'ibihuha no gutukana mu ruhame. Ibi ngibi nibyo rari kuzira byatumye bamushiraho niyo hazabu y'ayo mafaranga asaga miliyoni 1 na miliyoni 2. Ndahiro Papi Valens yarezwe na Ndayisenga Mateo umushoramari uvugwa muri iyi dosiye n'uyu nguyu. Ibyo birego byaturutse ku nkuru uyu munyamakuru Ndahiro Papi Valens yakoze itambuka kuri televiziyo ze mu gihugu cyo mu Rwanda nka BTN TV. Mwaka wa 2024 iyo nkuru yavugaga ku bikorwa byo gusiza ikibanza biri mu kagari ka Tetero umurenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge, aho Ndayisenga yavugwagamo kuba yarakoresheje imashini ya katerepurari barimo gusiza ikibanza. Muri iyi nkuru Ndahiro Papi Valens yakoze igaca kuri BTN TV, abaturage bavugaga ko ibikorwa byo gusiza iki kibanza byagize ingaruka zirimo gufunga inzira abantu banyuragamo nk'icyo twakwita imihanda abantu bacagamo bagiye guhaha n'ubuhahirane bwaberaga aho hantu. Bakoreshaga gusiza inzu bakoraga mu byo bakoraga bari gusiza ikibanza, basenyaga inzu z'abaturage, gusiga inzu zabo mu manga, ndetse hakaba hari abavugaga ko hari igice cy'ubutaka bwa leta cyaba cyarafashwe bitewe n'uko iyi mashini yiri kuritura yari tuye ahantu henshi hagiye hatandukanye irimo gusiza ikibanza. Wowe tugeranye ahangaha wakora sabu, like, comment and share kugira ngo ibyo dukora bijye bibasha kugeraho mu buzima bwa buri munsi, uko twaprodinze video hanze ikajya kugeraho mu bambere. Nyuma y'itangazo y'iryo nkuru ikibazo cyakomeje kugibwaho impaka mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye byatambutse kuri televiziyo ebyiri zitandukanye. Ndahiro yitabiriye ibyo biganiro nk'umutumirwa asobanura amakuru yari yakusanyije nuko ikibazo cyari giteye kugira ngo aje gusora amakuru y'ibihuha asukire n'umuntu mu ruhame. Ni muri urwo rwego Ndayisenga Mateo yaje kurega uyu munyamakuru amushinja gutangaza amakuru y'ibihuha no gutukana mu ruhame nyirizina. Wowe tugeranye ahangaha wakora sabu, like and comment share. Ndakeka yuko utabasha kugira muri hano ngaha ikiganiro kigeze wumva nta kintu kirimo. Icyakora nyuma yo gusuzuma ibimenyetso n'impamvu zatanzwe n'impande ebyiri zigiye zitandukanye, urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwanzuye ko Ndahiro Papi Valens adahanwa n'ibyaha yaregwagaho, rumugira umwere ku byaha byose, ndetse rwanze no gutanga indishyi z'akababaro zasabwaga n'uyu mugabo witwaga Matayo cyangwa se Ndayisenga. Urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwaje kugira uno munyamakuru Ndahiro Papi Valens umwere kuko ibyaregwagaho byose nta kintu cyari kirimo. Uyu munyamakuru
no mu legend kuko hari byinshi tumwigiraho muri industry yo mu Rwanda cyangwa se muri entertainment nyarwanda. Kimwabanaga muri kiganiro ni Osiduro nyo isanzwe. Ciao imvurirwa nisubira. Tuzahore mu biganiro by'ubutaha. Niba ari ikintu wakwandika muri comment nk'igitekerezo wakandika muri comment.